See that.
Barakoze cyane impanga Ange na Pamela Sindagira usanga dusoba ngacha rutarasuka nkira inyere rutasuka ukinse ndagiza basizi bakansingiza mugabo wanjye mugabo nkunda ngarukiranje sinabusenze idisi no gusanze nisanga kuva mu bwangavu no mu bukumiganje ino naho mbere yinge yurugo rwawe ndandagara ngagandurwa nabagenzi ngitsa fate ngumugongo ngaganga urwa nubigunye naragiwe nubigenye mwa sindagira utanga gusabane ingataru tarasu ubuka makera ingira utasunga ngabukitsindagiza abasizi bakanzi nakuganye naragukundeka kwiheza mu rwawe mushitwe n'amahanga ireka kurarikira ibyisi ibitumu udashyigikira urwo washinze igarura umutima mu rwawe dore inka zirakamwa ibigega imice yabuze kibe yuri inka sindagira utanga dusaba ngacha rutasuka ngira udasumba ukinse mbagiza abasizi bakasigiza yerega iwacu ndahazi sinahangishijwe nyaruzaga yuraha sinahunza amahoro ya karani n'ingango yo kubaza ko yasiyo yanteruye sindi kinerye sindi n'ikinyemu sindi munzi sindi n'ibunzi sindi gicimba sindagira
soka ngakera inyere rudasunga ukinzi Amatsi Messi.